nasezeranye n'umuturikane cyotsi ni mwiza cyane munyetupiya wacu rwose mediyaritonze ategereza imyaka myinshi avuga ati cyewe nzabatungura nsa n'umwana utikoraho umwana mwiza cyane ngaho irebera ubwiza bwe budasanzwe umwana w'umukobwa yifitiye inkuru zigiye zicicikana hirya no hino amafoto atandukanye y'umwana mwiza cyane wo nta wundi ni Mimi umugore wa Meddy Metal yari itonze ategereza imyaka ye 30 yose avuga ati njye ngomba kuzana umwana wa Katraboneka mu Rwanda tikoraho mu diaspora mana we mbega ubwiza yo sana bikeya irebera ubwiza bwe bugiye butandukanye imbuga nkoranyambaga zose zigiye zibivugaho mbega umwana Meddy agiye gushyira mu mago ibi ntibishoboka cyane mana yagirema abantu bagiye batandukagirema abagore n'abagabirema bike ari kugeze kuri uyu mukobwa ngo ni Mimi igiye kuba umugore wa Meddy Metal ishyiraho akadomo mbega umwana w'umukobwa mwiza mana we ni icyotsi ni mwiza afite uburanga tayi sayizi iz'umugore wanjye mana we yo Meddy we reka mubwize ukuri uyu mukobwa yaba misi nyafurika si ibintu byo kukubeshya reba ubwiza afite urebemo muri ano mashusho Meddy Metal yarimo aririmba amuproposa n'umukobwa mwiza cyane wagacaboneka washyiraho vi nano washyiraho komenti imuvuga nabi rwose uyu mukobwa bambi ugiye kubera umugore Meddy ni mwiza cyane pe Meddy uri umustari kweri waratekereje urareba uragenda uritegereza ureba umukobwa mwiza ubahiga mwiza ariko mwiza mana we yo warira mbega umukobwa mwiza Meddy agiye gushyira amago imbuga nkoranyambaga zose zarasaze zirandika inkuru zigiye zitandukanye zicicikana hirya no hino kuri uyu mukobwa Mimi ugiye gushakwa n'umuhungu wacu ngo nta wundi ni Meddy Metal gitangaza mu Rwanda umuhanzi wacu twemera twese dukunda ugenda uduha indirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye uvuze ngo niwe umuhanzi wa mbere mu Rwanda sinaba mbeshye rwose Meddy ni nomero imwe nta n'ubundi wamukurikira ariko noneho yagera ku mukazi wanjye agiye kuzana mana we mwite akatabirora saa mwite nyirabirora mwite mwiza mwite mukobwa jana mwite mbe wamungani warahita mwari muririmbire mwite ndetse ni igitangaza se yo Meddy ahangaha warihaye rwose